None se ubu wakina bigenze gute? Ngiye byararangiye, ntabwo bishoboka. Iki kibazo se? Ntabwo bishoboka. Njye byararangiye. Ibi byo bibaza abandi mujya muganira, njye byararangiye. Ntari ku isi, ntari ku isi, nagihari ku isi. None se Oya, urumva Byararangiye. Oya, byararangiye. Njye nakize ubu, byararangiye, ibintu byo gukina byararangiye. Nabonye uzabonye ko ubajije se, nabonye abantu bavuga ngo Katabarwa, ngo ntukarate ibintu ufite, ngo leta izagukenesha umunsi umwe, ngo bure tuzabibona ntawagukenesha. Gute se? Gute impamyabumenyi mfite ko ari ikirenga ku isi hose? Byarakubwiye ko impamyabumenyi mfite iva muri kaminuza ya mbere ku isi. Ibintu njya ahantu byikanye mu mutwe, kereka umutwe utakindiwe. Ese ko ibintu nize njye bitansaba guhinga? Niyo naba nicaye gutya no kwigisha muri kaminuza, ufite assistant akanda next, afite ka kantu agenda nkandira next, tukaganira n'abanyeshuri. Ahantu bibitse ntabwo ni ahantu hakomeye cyane. Ntawahagera. Ntabwo bateza cyamunara.